Bidasubirwaho Abanyarwanda bakomeje gusaba Miss Rwanda ko yajya mu maboko ya Imbuto Fondation. Ni bamwe mu Banyarwanda babisabye barimo Apotre Mutabazi ndetse n'abandi benshi bakomeje kubisaba baciye ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zitandukanye ziganjemo Twitter, Instagram ndetse n'izindi. Tugiye kugaruka kuri iyi nkuru turebe zimwe mu mpamvu Abanyarwanda bakomeje gutanga basaba ko Imbuto Fondation ariyo yajya imanajinga Miss Rwanda irushanwa riri mu mazi abira nyuma y'uko uwitwa Prince Kid cyangwa Ishimwe Dieudonne muri yombi kubera icyaha gikomeye cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina yagiye akorera abakobwa benshi bagiye bitabira irushanwa rya Miss Rwanda, aho bivugwa ko byari bigoye kuba umukobwa utaryamanye na Prince Kid yakwegukana ikamba rya Miss Rwanda, ndetse n'ibimenyetso byinshi bikaba byarakomeje kujya hanze. Mbibutse ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame nawe yabigarutseho, n'ibintu bikomeje kuvugwa n'abatari bacyano mu gihugu cy'u Rwanda. Tugiye kuyigarukaho iyo nkuru yose rero ko yakabaye gusa ni Pilot Rwanda cyane igende kugeza amakuru menshi bagiye atandukanye ibanda ku myidagaduro. Niba utarakanda subscribe kandi amakuru yose ajya kugeraho gatanu kuri gatanu nihuse cyane. Apotre Mutabazi yavuze impamvu eshanu Imbuto Foundation ariyo yonyine yategura neza Miss Rwanda, anasabira Muheto kugororerwa. Miss Muheto rero nyuma y'uko bikuvuga ko ariwe watumye byose bibaho, Mutabazi yasabye ko yagororerwa. Ni nyuma y'ibibazo bikomeye biri mu irushanwa rya Miss Rwanda, ni ishanwa rya Nyampinga w'u Rwanda nyine, aho umuyobozi w'iyi kampani yateguraga irushanwa rya Miss Rwanda, Rwanda Inspiration Backup, Ishimwe Dieudonne cyangwa Prince Kid akurikiranyweho na Ribu ibyaha byo guhohotera bishingiye ku gitsina abakobwa baryitabiriye. Aho Apotre Mutabazi umaze kumenyekana mu gihugu cy'u Rwanda cyane cyane ku rubuga rwa YouTube yagaragaje umuti urambye mu mbonizi. Apotre Mutabazi Kabarira Maurice ni umushumba w'itorero Kingdom Citizens rikorera ku Kinamba Kacyiru mu mujyi wa Kigali, n'umwanditsi w'ibitabo bisaga 40, akaba n'umushakashatsi ku buyobozi n'imiyoborere. Ni umuvugizi wa rubanda, umujyanama mu miyoborere, akaba n'umusesenguzi w'ingamba yaminuje mu bwanditsi muri Kaminuza y'u Rwanda mu yahoze ari Christ Gize Theologia n'ivugabutumwa Theology and Evangelism muri More Theological College. Apotre Mutabazi w'imyaka 36 ni umugabo ufite umugore umwe n'abana bane, akaba amaze kwandika ibitabo bitandukanye, aho icyatumye amenyekana cyane ari icyo aherutse gusohora yise African Poverty is a Choice, bivuze ngo ubukene bw'Abanyafurika ni amahitamo. Ibindi bitabo yanditse harimo Mbese gukiranuka birashoboka wambaye umubiri, Mbese gukiranuka birashoboka ucuruza, Nshaka gukiranuka kandi nshaka gukira, iby'icyacumi Imana ibivugaho iki, ndetse n'icyitwa singirira umugisha wawe. Mu minsi ishize uyu mugabo yanditse ku mbuga nkoranyambaga ze ibyo abona byazana impinduka nziza muri Miss Rwanda kugira ngo itandukane burundu n'amanyanga n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina riri kwivugwamo. Atangaje ibinyuma y'iminsi mike Perezida Paul Kagame avuze ko ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'icuruzwa ry'abakobwa bitabira iri rushanwa. Yabigarutseho tariki ya 30/2022 ubwo yasozaga inama y'abanyamuryango ba FPR Inkotanyi yabereye muri Kigali Arena. Perezida Kagame yaragize ati kubacuruza cyangwa se nabo ubwabo kubahohotera bikaba mu gihugu cyacu bikatubamo, bagomba kuba abantu babizi bagaceceka ntihagire ugira icyo abivugaho abandi ntibabizi. Perezida Kagame yavuze ko kuba iki kibazo cyarabaye n'ikimenyekane bishobora kuba byaraturutse ku burangare bw'abayobozi cyangwa se hari imico mibi twese yatwinjiyemo ku buryo ibintu nk'ibi ntacyo biba bitubwiye bishatse byaba. Yavuze kandi ko abantu bashishikarizwa kwihangira imirimo, ariko ko bitumvikana ukuntu umuntu yihangiye umurimo wo gucuruza abantu. Avuga ko buri gihe yakira raporo za polisi zigaragaza abantu batwawe hanze bagiye gucuruzwa hanze no mu Bushinwa barimo abahungu n'abakobwa.
yavuze kandi ko umuntu wakoreye ihohoterwa akwiye gutinyuka agatera intambwe ya mbere akavuga maze amategeko akamurenganura. Madame Jeannette Kagame aherutse guhura n'abanyampinga b'u Rwanda barindwi bisonga byabo n'abandi bitabiriye Miss Rwanda 2022 yavuze ko yatekereje kuganira nabo kubera imbaraga nabo bashyizemo mu guharanira kugera ku nzozi zabo. Yababwiye ko igihugu kibitezeho byinshi bityo ko bakwiye guharanira kubaka ejo habo heza naho igihugu bakagiteza imbere ndetse bakakibwira amahanga. Yabwiye ko aribo bafite urufunguzo rw'inzozi bifuza kugeraho. Apotre Mutabazi Maurice rero asanga Imbuto Fondation yatangijwe na Madame Jeannette Kagame akaba ari nawe muyobozi wayo w'ikirenga ariyo yabasha kureberera neza irushanwa rya nyampinga w'igihugu ati Imbuto Foundation izafate Miss Rwanda aba ariyo iyitegura. Bayishakira umuyobozi uzwi kandi uzwiho ubwenge n'indangagaciro nzima akagira imbaraga za politike zidashidikanywaho. Abandi bose twayatamo na Mayikarica twayatamo bisaba inyigisho y'ubwenge yubakanye ubuhanga gusabwa ruswa ntuvuge bigahanishwa gukurwa mu irushanwa ndetse n'uwo yabibwiye wese no room for privacy. Yakomeje agira ati ndizera ko Fast Ready azumva ubusabe bwacu mu mirimo myinshi afite akigomwa kuko Miss Rwanda ni uruhongore tugomba kwigomwa ariko tukarurinda ibirura kuko biracyahari. This speak is a message of hope connect ya contestants. Iyi foto ni ubutumwa bw'ibyiringiro ko umwaka utaha abakobwa bazitabira Miss Rwanda bazaba bari mu maboko mazima y'umubyeyi utazagira n'umwe acuruza ahubwo uzabubakamo icyizere nuko abayobozi bejo bazubaka icyizere ndagaciro mu mwana w'umwari w'umutegarugori n'umutegarugori mu Rwagasabo. Yanzu ravuga ko Imbuto Foundation ariyo mahitamo yonyine hari niko we abibona. Aragira ati Imbuto Foundation niyo mahitamo yonyine rukumbi dufite kandi ibyabaye byadusigiye isomo rimwe rikomeye. We will never again play games with our young ladies. Not even one single second. Ati nituzongera n'isegonda rimwe gukoresha abakobwa bacu bato mu nyungu zacu mu mikino yacu. Mu kiganiro cyihariye yahaye itangazamakuru Apotre Mutabazi yatangaje ibintu bitanu ashingira avuga ko Imbuto Foundation yo yonyine asanga yabasha kureberera neza irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda. Ubwo yasobanuraga ibyo yashingiyeho yatangiye agira ati ikintu cya mbere nuko nkunda gukora cyane ndi consultant ariko nkunda gukora ku bintu bijyanye na strategy ndi strategy analyst umusesenguzi w'ingamba nicyo bisobanuye rero mu buyobozi kugira ngo ikintu kiyoborwe neza ikintu cya mbere ushobora kubikoresha umuyobozi mwiza cyangwa se umuyobozi utwaye cyangwa se umuyobozi w'imbaraga cyangwa se ugaca mu yindi nzira yo gukoresha inzira y'imbaraga nyinshi. Reka mvuge ngo hari impamvu muri Afrika tunafate muri rusange hakunda gukoreshwa umuyobozi w'imbaraga kuko systeme ibitizewe cyane nuko systeme nayo iba idahari ariko ubishyize kwijanisha ubona ko hashingiwe ku muyobozi kurenza uko hashingiwe kuri systeme n'imbaraga systeme ifite ariko ubundi bibaye byiza ugira umuyobozi mwiza na systeme nziza icyarimwe. Avuga ko ibyo bintu bibiri bibonetse uba wizeye ko ikiyobowe cyangwa icyo uri gukora wizeye umusaruro kandi itsinzi irambye kandi yagutse. Reka tugaruke ku mpamvu eshanu Apotre Mutabazi ashingiraho avuga ko Imbuto Foundation ariyo yafata Miss Rwanda. Yagize ati n'ababyeyi si abacuruzi iyo ni impamvu ya mbere.
Impamvu ya kabiri yavuze ngo imiyoborere myiza byo ku rwego rwo hejuru. Apotre Mutabazi ahangaha asobanura ko ingingo ya kabiri ashingira atangaza ko Miss Rwanda ikwiriye gutegurwa na Imbuto Foundation ari ukubera ko ari ikigo gifite imiyoborere myiza bijyanye nyine n'uko umuyobozi yacyubatse kandi akaba ari umuyobozi mwiza, bityo tukaba tuzaba twizeye ko nta makosa azabaho mu itegurwa ndetse bizarusha ubwiza ibyakorwa n'abacuruzi. Icya gatatu yashingiye yagize ati ni ikigo kitakwifuza ko hagira n'ijambo na rimwe ribi rivugwa ku gihugu cy'u Rwanda. Icya kane yavuze ko bizarema icyizere mu bakobwa n'ababyeyi babo. Icya gatanu ashingiraho yumva ko Imbuto Foundation ariyo yafata Miss Rwanda, yagize ati abana bazabasha gutinyuka. Ahanga yagize ati abana bazabasha gutinyuka bityo nuwamurya urwara ahite atanga amakuru nani minota itanu ishize, bityo niba wenda uwo avuze ati yarambwiye ibi wenda mu kigo barimo hakaba harimo amakamera kandi ibyo ni ngombwa, babashe kuvuga ngo abikubwiriye hehe, bakurikirane basange koko bose bari bahagaze muri iyo nguni, babaze wa muntu bati kuki ushaka kuvuga ngo arakubeshyira kandi mwe ari muhagaze mu nguni mwe uri mu judge we akaba umukontestant. Ni ibintu bitanu ariko ibindi byo bizakorwa n'ukubaka uburyo butajenjetse nko gushyiraho amategeko akomeye. Ibyo wenda banabimbajije nanabibafasha kuko ni umusanzu buri munyarwanda wese akwiriye gutanga umusanzu. Yatanze rero urugero ku mupasiteri mu kwerekana uburyo bwafasha muri Miss Rwanda, aho umujaji naho yahurira n'abakobwa bitabira irushanwa rya Miss Rwanda. Ngira ngo nk'uko mubyumva Abanyarwanda benshi bakomeje gusaba ko Imbuto Foundation ariyo yafata Miss Rwanda, ariko nanone ibimenyetso bikomeje kugaragaza ko Imbuto Foundation ishobora gufata Miss Rwanda ikayimanajingaho kugira ngo ijye mu bacuruzi mu rwego rwo kugira ngo irushanwa rya Miss Rwanda Abanyarwanda bakundaga ridahagarara kandi rikomeze. Twizeye umutekano w'abakobwa babitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda. Ni Pilot Rwanda ubageza amakuru menshi bagiye atandukanye. Ndabakunda cyane. Brace up.